Muraho neza urakaza neza ku rubuga rwacu UTC FX iyo ni muhire Jean Pierre kuva muri company ya UTC Limited urubuga nyarwanda rugamije kwigisha abanyarwanda benshi gukora ubucuruzi bukore bw'amafaranga agura n'igurisha ry'amafaranga bikore kuri murandasi ariyo twita forex trading nkuko twabivuze rero mu masomo yacu yatambutse turimo twageza ku masomo y'umusozo kuri aya masomo abanziriza yibanze ku bijyanye na forex trading kwizere ko mwakunze isomo ryacu ryubwahise aho twerekanaga none uburyo bakora isesengura ry'amasoko ndetse n'uburyo bakoresha platform zo gucuruza amafaranga reka rero uyu munsi tujye ku isomo rindi naryo rishya riryoshye ariko reka tubonane nyuma ya intro. Murakaza neza ku rubuga rwacu kuko narimaze kubivuga uyu munsi tujya kwiga isomo ryacu rishya mu masomo ahera y'amasomo y'ibanze ku bijyanye na forex trading ariko mbere yo kugira ngo tujye ku isomo ryacu ry'umunsi reka twibukiranye ibyo twabonye mu masomo mu isomo ryahise twize uburyo bakora isesengura ry'isoko kugira ngo bashe kumenya icyerekezo niba uragura isoko cyangwa urarigurisha bisaba kubanza kurikoresha ubu isesengura ukabasha kumenya icyerekezo rirajyamo bityo rero twize uburyo butatu bumwe bukoreshwa mu kugira ngo tube twakora iryo sesengura twonye ko uburyo butatu arwo twita technical analysis, fundamental analysis na sentimental analysis. Niba utabyibuka neza ushaka kujya kuri link iri kuri screen yawe cyangwa kuri mudasobwa yawe hejuru ukabasha kwibutsa iryo somo cyangwa ukaba wajya kuri rubuga rwacu wawa akadomo ultimate traders akadomo rwa ukabona byinshi bijyanye no kuri market analysis. Uyu munsi rero tugiye kwigira hamwe ku cyo bita price chart nkuko twabibonye twabonye MT4 cyangwa platform yacu dukoreraho ariko mu byukuri hari uburyo bwinshi dushobora kureba isoko ryacu uburyo buryo rero reka tubanze turebe price chart ni iki. A price chart cyangwa a chart ni iki? Ni uburyo ushobora bwerekana ukoresheje amaso uburyo bwerekana uburyo isoko cyangwa igiciro cy'isoko runaka cyagenze mu gihe runaka. Icyo twita chart ni uburyo babasha kugaragaza isoko runaka uburyo ryagenze mu gihe runaka kandi uburyo ushobora kubibona ukoresheje amaso. Ubwo buryo bwo kwerekana ku isoko ryagenze cyo nicyo twita chart. Hanyuma rero chart yacu iba ifite imirongo fatizo ibiri ibifite umurongo fatizo uhagaze ariyo twita vertical axis hancyakagira n'umurongo utandukanye ariwo wita horizontal axis. Umurongo uhagaze rero akenshi uba werekana ibiciro bitandukanye isoko ryagiye rigendaho mu gihe runaka hanyuma umurongo utambitse wacu ukaba werekana igihe bitandukanye mu myaka mu minsi mu mezi mu byumweru mu masaha mu masegonda igihe cyose wahitamo kureberamo isoko ryawe hanyuma kubera iki dukeneye price chart yacu idufasha kuba twareba uko isoko ryacu ryagenze mu gihe cyagiye bityo rikaba byadufasha kuba twanabasha no gukora isesengura ry'isoko ryacu ry'uko isoko ryagiye mu gihe cyatambutse bityo tukabasha kubonamo icyo twita patterns tukabasha kubonamo uburyo ingufu isoko ryagiye rigendana n'uko ryagendaga bityo bikaba byadufasha kuba twamenya aho isoko rishobora kuzerekera mu gihe kizaza. Ibi ngibi cyane cyane bizakoreshwa bikenewe cyane n'aba trader babandi twabonye bakora ubusesenguzi bw'isoko bakoresheje icyo twita technical analysis. Hari uburyo butatu hari price chart rero eshatu zikunze gukoreshwa cyane ubwo ngubwo tujye kuzisesengura zose kugira ngo uzahitemo ikuboneye ubwo buryo butatu izo bashaka gukora mu kuba twakwerekanamo ku isoko ryagenze iya mbere niyo twita line chart ya kane niyo twita bar chart ya gatatu niyo twita candlestick chart. Reka turebere hamwe rero muri mu buryo bwimbitse ubwo bumeze iyo twita line chart ni uburyo bworoshye cyane ubwo kuba duca baca umurongo berekana uko isoko ryacu ryagenze mu gihe runaka
hanyuma rero ubu murongo wacu iyo tuhuje hari ya bityo nabwo tuba tubasha kumenya isoko ryacu ryagiye rizaje uko ryagiye mu gihe cyatambutse. Iyi niyo twita price chart. Hanyuma ibyiza byayo ni iki? Ibyiza byo kuko baratabwiye price chart yacu nuko ubasha kubona ishusho nini yuko isoko ryacu ryagenze, ariko ifite nibibi cyangwa imbogamizi zayo. Imbogamizi zayo nuko ikintu ubasha kubona hariya gusa nukumenya aho isoko ryagiye rigenda rifungira ugeranyije na wa murongo wacu uhagaritse ku giciro runaka. Ntabwo uzi icyabaye mu by'ukuri bya nyabyo, ntabwo ubasha kumenya neza icyabaye cyangwa uko isoko ryagenze bya nyabyo mu by'ukuri mu gihe cyacu cyatambutse. Reka tubereke urugero uko iyo line chart yacu iba imeze. No kuvuga urugero nk'iyi ni isoko ryacu rya Euro Swiss line chart, uko ibimeze hano gutya urabona nk'iyi ngiyi niyo twita line chart. Urabona mu by'ukuri igenda ikwereka ishusho yuko isoko ryacu ryagiye rigenda, igenda ikwereka aho isoko ryagiye rifungira turi ku munsi, aho ryagiye rigenda rifungira buri munsi gutyo yabiteranya, aho ryagiye rifungira buri munsi bikarangiza bivuyemo umurongo. Biragaragara yuko ubu ngubu uyu murongo wacu uri kureba hasi, biragaragara yuko Euro USD irimo irata agaciro iramanuka, bishatse kuvuga ngo tugiye kuba twayicuruza twasaba ko iri soko turigurisha, kubera ko urabona ko mu ishusho nini iri soko rya Euro Swiss ririmo rirata agaciro. Aho isoko rigeze aka kanya urabona ni hano akadomo kari, urabona ko kari kubyina. Uyu ni wa murongo wacu uhagaze twavugaga werekana ibiciro bitandukanye, hanyuma uyu ni wa murongo wacu utambitse ukaba werekana ibihe runaka. Hanyuma uburyo bwa kabiri rero bwacu bwo kugaragazamo uko isoko ryagiye nuko ni uburyo bwitwa bar chart. Bar chart ni uburyo bwerekana noneho bufasha umucuruzi cyangwa umutereda kwerekana uko isoko igihe isoko ryagendeyemo, uko isoko ryagiye mu gihe runaka. Tuvuge niba ushaka kureba mu munsi uko isoko ryagiye rigenda buri munsi mu gihe runaka, ushobora kubibona iyi bar chart ishobora kubikwereka. Hanyuma niba ushaka kurebera mu kwezi cyangwa mu mwaka, ibi ngibi noneho bijye ubasha kureba mu gihe runaka uko isoko ryawe ryagiye rigenda. Iri ngiri rero ikwereka bar chart yo ibasha kukwereka aho isoko ryafunguriye ku munsi, niba uri gushaka kureba ku munsi rikakwereka naho ryafungiye muri uwo munsi. Rishaka kukwereka aho isoko ryafunguriye mu kwezi rikakwereka naho ryafungiye mu kwezi, hanyuma bityo rikabasha kukwereka ndetse na range cyangwa n'ingano isoko ryacu ryagiyemo muri icyo gihe runaka wahisemo, ndetse rikakwereka igiciro kire kinini cyo hejuru cyane isoko ryagezeho n'igiciro cyo hasi cyane isoko ryagezeho. Urabona ko iyi ngiyi guha amakuru menshi itandukanye nayo twari twamaze kubona kuri buryo bwa mbere twabonye imbere ariyo twita bar chart. Hanyuma akarongo rero gatambitse kaba kari bumoso kaba kerekana aho isoko ryacu ryafunguriye, akarongo gatambitse kari buryo kakaba kerekana aho isoko ryacu ryafungiye. Tuzabibona cyane mu masomo yacu akurikiyeho ku buryo bwimbitse. Hanyuma rero akarongo noneho gahagaze ko ibifite akarongo gahagaze kacu kaba kerekana ikigero isoko ryacu ryagiyemo muri icyo gihe runaka wa hisemo. Hanyuma bar chart rero n'undi bazita OHLC na C cyangwa bishatse kuvuga open high low close. Iriya O ivuga aho isoko ryafunguriye, H ikavuga igiciro kinini isoko ryagezeho mu gihe runaka, L ikavuga igiciro kigufi igitoya isoko ryagezeho mu gihe runaka, C ikavuga igiciro isoko ryacu ryafungiyeho. Tuyita rero kureya kubera ko yerekana aho isoko ryafunguriye, aho ryafunguriye igiciro gito ryagezeho n'igiciro kirekire ryagezeho, hanyuma mu gihe runaka. Hanyuma ikinyuranyo cyayo na line chart nuko dukoresheje dukoresheje bar chart ushobora kubona umuvuduko cyangwa uyo twita volatilite isoko ryacyo ryagendagaho mu gihe runaka mu gihe twari turimo du trading. Reka turebere hamwe rero uburyo basoma line chart. Uko twabivuze isoko iyo rifunguye mu gihe runaka rifungura
bimeze kuriya kandi ka karongo k'iburyo kacu kerekana igisoko ryacu aho isoko ryacu ryafunguriye isoko ryacu rishobora gutangira rimanuka rikabanza rikamanuka hariya hasi ryerekana igiciro gitoya isoko ryacu ryagezeho hanyuma isoko rero uko igihe kigenda tuvuge niba umunsi isoko ryazamuye agaciro twanye ko rigira n'agakoni gahagaze karakakoni kakaba kerekana ikigero isoko ryagiyemo mu gihe runaka hanyuma aho karangiriye kakaba aho karangiriye hakaba herekana igiciro cyo hejuru isoko ryacu ryagezeho hanyuma akarongo k'iburyo kaje hariya karakerekana igiciro isoko ryacu ryafungiyeho iyi ngiyi niyo twita bar candle hanyuma iyo zihuje ari nyinshi izo ngizo zibyara icyo twita bar chart icyo ringizi tuzabisubiraho cyane mu masomo yacu akurikiyeho ku buryo bwimbitse ibi ni introduction turimo cyangwa imbanziriza turimo gutanga reka tujye kuri platform kugira ngo tubereke uko nabyo biba bimeze no kuvuga nkuko twabivugaga urabona tugiyemo nka hano iyi ngi niyo twita bar chart iri ni ya soko ryacu n'ubundi rya euro swiss ariko urabona ko mu byukuri rifite mo bar chart icyo twavuze no difference irimo aho bitandukaniye na ya bar chart na line chart nuko iri ngiri bashaka kukwereka igiciro gitoya no kuvuga kuri iyi kando yacu tuvuga iyi ngiyi igiciro kigutoya isoko ryagezeho ni rimwe nibice 0 10 131 igiciro ni kinini cyagezeho muri uyu munsi cyari rimwe nibice 0.41 hanyuma rikaba ryarafunguriye kuri rimwe nibice 0.338 rifungira kuri rimwe 0.199 ikindi urano ko munyukuri twavuze ko iringiri byibirusha kubona ko uyu munsi yari umunsi habayemo ubucuruzi bwinshi cyane bw'iyero ni Swiss kuko byarangira na Kristoko ryagiye ahantu hanini cyane bitandukanye n'umunsi wakurikiyeho hano urabona ko mu byukuri iminsi yakurikiyeho igiye kugera kuri 3 isoko ryacu ritagenze cyane nuko nguko bar chart yacu iba imeze uburyo bwa gatatu rero bukoreshwa mu kuba twakwerekana uko isoko ryacu ryagiye niko twita candlestick chart candlestick cyane nayo ni nka bar chart ariko mu buryo buhindweho gatoya icyo candlestick chart yo nuko yerekana yerekana makuru nkayo bar chart yatanze icyo bitandukanye na bar chart nuko ko wenda ka candlestick kaba kameze n'iki kandi kabasha kuba kameze neza cyane kandi ubasha kuba wabasha gusesengura ibyabaye mu isoko ku buryo bumeze neza hanyuma rero candlestick zibasha kutwereka imyumvire cyangwa sentiment cyangwa appetit abagurisha n'abaguraga bari bafite bitewe n'iki nuko igira kandi kantu twakwita nk'inda cyangwa umubyimba wako ako kantu kaba kashaka kaba dufasha kubirena neza uko abagurisha n'abagura batekerezaga cyangwa batekerimo batekereza mu gihe runaka ikoresheje amabara atandukanye reka turabere hamwe uburyo dusoma candlestick pattern yacu kano iyo tuvuge turabere ku gihe cy'umunsi niba umunsi wacu ufunguye hari igiciro isoko ryacu rifunguriraho iyi soko ryacu rifunguye birashoboka yuko rishobora kuba ryabanza rikamanuka tuvuge icyo kigero nk'ahangaha ibyose byashobora ko tuvuge ko ahangaha isoko ryacu ryabanje riramanuka niba ryamanutse hariya aka kantu kacu karangirira no hansi ni igiciro gito isoko ryacu bari ryagezeho iyo rero rizamutse rero niyo twavuze ko urabona ko kagaragara neza kurusha bar chart kubera ko gafite umubyimba ujya kuba munini kandi uri mu ibara rigaragara neza uriya mubyimba niwo werekana uko abagura cyangwa abagurisha bitwaraga cyangwa appetit bari bafite mu isoko hanyuma ahangaha akakabyimba kari hano nikaba kerekana igihe isoko ryafungiye ahangaha kano gatangira kabakerekana aho ryafunguriye hanyuma akakarizo kari hasi aho karangira kabakerekana igiciro gito isoko ryagezeho ku munsi cyangwa mu gihe runaka akakangaka ko hejuru kakerekana igiciro kinini isoko ryacu ryagezeho mu gihe
runaka reka turabara ibyiza bya candlestick pattern kubera ko candlestick chart kubera ko niyo chart ikunda gukoreshwa cyane n'abatrader benshi cyane ku isi ibyiza bya mbere bya candlestick chart candlestick chart nuko byoroshye kuba wayisoma ukamenya ibirimo bijya mbere ikindi biroroshye kuyikoresha icya gatatu candlestick candlestick na candlestick pattern zifite utuzina twiza cyane tushobora gufata ku buryo bworoshye bityo ukamenya nicyo dushobora gukora nko twita shooting star twita hammer ubwo ni nk'inyundo marito twitengwa twa burushing of candlestick pattern utuzina natwo ni twiza kandi tugufasha kuba washa kumenya neza icyo izo candlestick zisobanuye ku buryo bworoshye hanyuma ikindi candlestick ni nziza cyane zikubasha kuba wabasha kumenya ahi soko rizahindukirira ishobora kuba ryahindukirira icyerekezo utitaye ku bindi bintu byinshi cyane candlestick rero hari uburyo bwinshi bushobora gufatamo bushobora kugaragazamo ko isoko ryagenze ariyo twita charts ariko mu by'ukuri bukoreshwa cyane ni buriya butatu twavuze hariya line chart bar chart na candlestick chart ariko mu by'ukuri nta bwiza cyane nta bwiza burimo harakurusha ubundi icyangwa nuko uhitamo ubukonogeye butewe nuko wabibonye warangiza ukabumenya neza cyane ukabukoresha bizagufasha kumenya amafaranga yawe hanyuma amakuru akoreshwa yose mu kugira ngo dukore ziriya chati namwe abasa ariko uburyo abasha kugera kuri platform yacu cyangwa kuri chati yacu n'uburyo tubasha kuyasesengura nibwo butandukanye bitewe n'uburyo twakoresheje mu kuba twashyira amakuru ku rubuga rwacu hanyuma buri chat buriya n'uwo zose twazibonye ifite ibyiza byayo ikagira n'ibibi byayo niba hari bitumvishe cyangwa hari ukeneye kumenya ukaba wahisemo uburyo bumwe mu bwo uzakoresha hariya mu kuba wareba amasoko yawe wakora comment kuri iyi video ukatubwira twagufasha kugira ngo ubashe kumenya byinshi byimbitse ariko mu byukuri uburyo izatanga amasaruro cyangwa uburyo bikoresha bitandukana n'umuntu n'umwe ku buryo abihitamo reka turebere hamwe nanone kuri tujye ku isoko turebe ubwo buryo uko buba bumeze no kuvuga n'ujya kureba none dukoresha kando iri ni isoko rimwe naryaje ndi twarebaga ariko urabona mu byukuri iyi niyo twita candlestick chart ibasha kutwereka abaguzi nabo ikatwereka isoko ryafunguriye ku munsi runaka aho ryafunguriye igiciro kinini n'igitwa ryagezeho kigeze ngo twavuze ibasha kuba ryadufasha kubona neza imyitwarire y'abagura cyangwa abagurisha mu gihe runaka ikindi nk'uko twabivuze isho kuba yagufasha kureba aho isoko ryacu rizahindukira urabona nk'ubu isoko ryageze hano rirahinduka urabona ko mu byukuri igikano sikeri hano itandukanye n'ibanjire cyangwa nayikurikiye ibi byose ni bimwe mu bintu tuzagenda dukurikoresha tuzakwigisha twiteguye kuguha kugira ngo ube wabasha kubukoresha ubashe kumenya icyo isoko rigiye gukora mu gihe kizaza ni ukuvuga rero ndeka dusoreze isomo ryacu ry'uyu munsi ahangaha twizere ko warikunze kandi ryagufashije niba hari ibyo utumvishe ushobora kujya ku rubuga rwacu www.academyatimetraders.rw cyangwa niba hari icyo utumvishije guhora comment kuri iyi video tuzanezezwa nabwo no kugufasha no kuguha amakuru menshi ajyanye na kuri izi chat price chat niba rero uri mushya ku rubuga rwacu ntiwagire gukora subscribe kugira ngo kandi ntiwagire gukanda kukazogera kugira ngo uzamenye igihe tuzaba dusohoye indi video ukande like urabufashije urubuga uteye inkunga urubuga rwacu kuri YouTube ikindi ukore share usangize aya masomo turimo dutanga kubwubuntu ku nshuti n'abavandimwe zawe kugira ngo nabashe kubona ubumenyi turimo dutangira ku buntu murakoze cyane twizere ko iri somo ryaba ryoheye niba hari icyo wungutsemo cyangwa icyo cyagufashije ukore comment udusangize kugira ngo tumenye ibyo washe gukuramo reka tuzabone mu isomo ry'ubutaha Imana nibane namwe.